Igisubizo cyacu nyakuri, igisubizo cy'Abanyarwanda, igisubizo cy'Abanyarwanda. Mwami waremye, waremye inzira mu nyanja, waremye inzira mu nyanja, ucisha inzira mu mazi menshi. Ucisha inzira, ucisha inzira mu mazi menshi. Uwiteka uruwera wacu, Uwiteka uruwera wacu. Umuremyi wa Isiraheli, Umuremyi wa Isiraheli. Igisubizo cyacu nyakuri, igisubizo cy'Abanyarwanda, igisubizo cy'Abanyarwanda. Mwami waremye, waremye inzira mu nyanja, waremye inzira mu nyanja, ucisha inzira mu mazi menshi. Ucisha inzira, ucisha inzira mu mazi. Twarakubonye ucisha inzira, ucisha inzira mu mazi menshi. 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 Wowe utanga ubuzima, wowe utanga ubuzima, ku magufwa yumye. Wowe udatinya, wowe udatinya imisozi, imisozi n'ubutayu, kuko ngufite, kuko ngufite. Nacyo nzatinya, amahoro wampaye, isi ivomeho. Wowe utanga ubuzima, wowe utanga ubuzima, ku magufwa, ku magufwa yumye. Wowe udatinya, wowe udatinya imisozi, imisozi n'ubutayu, kuko ngufite, kuko ngufite. Ntacyo nzatinya, ntacyo nzatinya. Amahoro, amahoro wampaye, isi ivomeho. Imisozi n'ubutayu, kuko ngufite, ntacyo
Tumefika, tumeona uwepo wako, na sasa tunasema we.
Sina mwengine,
imana amashyi menshi cyane mana turagushimiye turakuzamuye kuri imana isumba byose turagushimiye uwiteka mwami uri hagati yacu uwiteka igitero cy'amahanga tembesha imbaraga zawe tembesha urukundo rwawe tembesha umunezero wawe hagati yacu uwiteka mwami kuko uri isoko y'amahoro kuko uri isoko y'umunezero uwiteka mwami turakwakira hagati yacu tugukomeye amashyi uwiteka mwami mwami wabamwami ukomeye tuvuga ngo uri imana ikomeye kandi ihambaye ni mu izina rya yesu kristo nsa tunyizera amen haleluya yesu ashimwe cyane turagira ngo tuze kwakirana twanze kwigira imbere abari inyuma mudufashe mwigira imbere byibura kuri iyi range ya mbere tuyuzuze turabingize kugira ngo muze harimo ibyuho byinshi hanyuma turaza kuramukanya tumaze kuhagera twicaye hari abantu bari inyuma cyane inyuma hafi yo hanze mwakwigira imbere rwose yesu ashimwe cyane murakoze cyane kumvira ndabona muno muraza haleluya abamaze kwicara munyamere duhaguruke duhoberane iburyo n'ibumoso abantu bavuye ahantu batandukanye bananiwe bavuye mu mirimo ariko tugeze mu nzu y'imana hari umunezero hari imbaraga hari ubuntu bwayo haleluya mubwire ngo karibu mu nzu y'imana uryoherwe apeti ijambo ry'imana rirahari n'ubutunzi bukomeye n'imbaraga zikomeye haleluya murakoze cyane haleluya haleluya imana y'umugisha mushobora kwicara hanyuma tugafata za bibiliya zacu zabiri yazaca bazizanye muzifate hanyuma dusome muri Yeremiya igice cya 33 guhera ku murongo wa mbere kugeza kwa gatatu Yeremiya 33 murongo wa mbere wa kabiri no wa gatatu twahageze reka dusome mu izina rya Yesu jambo ry'Imana ravuga ngo amahoro azagaruka ubwo ishami rya Dawidi rizumbura ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Yeremiya ubwa kabiri agikingiraniwe mu gikari cy'inzu y'imbohe riti uku ni ko Uwiteka avuga ari we ugira icyo akora haleluya Uwiteka ni ugira gute ni ugira icyo abandi twese turigana gusa haleluya icya kabiri ariwe ukirema akagikomeza haleluya iyo amaze kukirema ntakirekira aho ngaho aragikomeza kigakomera mirere na mirere yesu ashimwe cyane niwe ukirema akagikomeza uwiteka niryo zina rye aravuga ngo aka gatatu ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye biruhije utamenya haleluya haleluya umurongo wa mbere wavuze ngo Yeremiya ngo yarafungiranywe yarakingiranywe ngo mu gikari cy'inzu y'imbohe burundu y'umwihariko abize amategeko murabizi yarari muri burundu y'umwihariko ni ukuvuga ngo harimo ahantu bafungira abantu ariko akaba n'abantu baciriwe urubanza batazagira basohoka batari bahanze niho Yeremiya yari ari haleluya uyu mugoroba sinzi ahantu ufungiye haleluya sinzi ahantu ufungiye sinzi ikigufunze ariko Uwiteka ku murongo wa gatatu yavuze ngo tabaza aragutabara yesu ashimwe cyane mwakomeje ijambo ry'imana amashyi cyane sinzi ikigufunze sinzi ikimaze mu isi kigufungiranye niba ari indwara niba ari ubukene niba ari shome ari shomaje ariko imana irahari uyitabaze iragutabara haleluya reka twakire abashyitsi bacu bari hagati yacu niba ari umushyitsi wazamura ikiganza cyawe tukakubona tukakwakira hari umushyitsi uhari ngo azamure ikiganza tumwakire mu buryo bwihariye ndabona twese turabasangwa nagira ngo rero protocole dufashe muri umwanya tujye kwinjiramo kuramya Imana ndetse dutanga n'ibyacu
ahari biseke bitandukanye harimo icyacumi hari cy'inyubako hari cy'ibyifuzo hari n'icy'amashimwe protokoli dufashe rero kugira ngo dutange n'amatura yandasanzwe ariko nibura hangazanye icyacumi utambuke nibazanye icyo cy'inyubako ugishyiremo kugira ngo imana dukomeze kwihesha icyubahiro dusaba worship team kugira ngo iririmbe igihe dutura hanyuma dutegura n'imitima yacu kugira ngo twumve ijambo ry'imana karibu worship team. Nitegereje inyoni zose inyamaswa zishyamba amafi yose byose nibyawe none Yesu nakwiturikiye itegereje nitegereje inyoni zose inyamaswa zishyamba amafi yose byose nibyawe none Yesu nakwiturikiye nitegereje nitegereje inyoni zose inyamaswa zishyamba amafi yose byose nibyawe Fashinanga yanje dirimbe Kuturine zayo anjirie Tima wanje uzu ishimge Kukibjiza wangore Fashinanga Fashinanga yanje dusengere ijambo ry'Imana hanyuma tubashe kuryumva twategwa imitima yacu Mana turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo tugushimiye ku bw'uyu munsi uwiteka mwami wararitse ubwoko bwawe kugira ngo buze ubugaburire uwiteka mwami ibivuye iwawe ivuye mu kanwa kawe uri Imana ifite ijambo rikomeye uri Imana ifite ijambo rihindura uri Imana yaremye ijuru n'isi ku bw'imbaraga zawe Mana turashima kubw'izo mbaraga kandi dusengeye umugaragu wawe iteka mwami ugiye guhagarara kugira ngo agabure ibyo wamuhaye uyu munsi kugira ngo umusige amavuta menshi turamusengeye iteka mwami kugira ngo ubane nawe
turamusengiye mwami kugira ngo umuyobore mu byaje kuvuga byose mwami jambo avuga ryose rimanuke rihindure ubuzima bwacu niko dusengera imitima yacu igiye kumva ijambo kugira ngo ihindure gitari cy'amahanga ibe mwami datara nk'ubutaka bwiza uwiteka mwami buterwa mwimbuto ikamera kandi kera imbuto nyinshi turasenze uwiteka mwami kandi dukubisa hasi ikintu cyose kishyeje ku ijambo ryawe mu izina rya Yesu Kristo mana turatura umunezero w'ijambo turatura mu buryo bw'ijambo uwiteka mwami re kuganza hagati yacu tubisa tubyize mu izina rya Yesu Kristo amen haleluya reka duhaguruke twakire mami atugize ijambo ry'Imana duhagurutse amashyi menshi kuwiteka haleluya Yes, komeza uhimana amashi cyane. Amashi atubutse. Ndashaka tete na ekipi yose baze hano please. Mumbabarire numva ashaka guhimbaza Imana. Duhimana amashi no munsi wa gatanu Imana yabanye natwe. Oh, icyumweru cyose Imana yabanye natwe. Hole bashata kalebo shata karaba. Hey, asato kolobo shata kayaba. Niki wai hai o mana ya Vese niki wai koleri o mana ya we Niki wai hai o mana ya Vese niki wai koleri o mana ya we Oh, awasore beza barapfu yurasigara Vese niki wai koleri o mana ya we Why hi yo mana ya Seniki Why kore yo mana ya we Seniki Why kore yo mana ya we Seniki Why hi yo mana ya we Seniki Hallelujah Why kore yo mana ya Why you call it your mana yawe?
imana yakugiriye kugira ngo ube hano tutangire tuhiramye nubuntu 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 badushiramo yo music tuvuga ngo data nubuntu bwawe gusa niba ndiho arabandi bapfuye arabandi batakiriho ariko wowe nanje imana yatugiriye neza shetekere bashata kaya baba baba zamurijwe jya usenge ramye imana yawe kuko yakugiriye neza yondere bashata kaya kashakata kaya baba eye setekere bashakara baba mana uyu mugoro batukuzamo yamashimo yacu tukuzaniye mana ibitambo mana imitima yacu turavuga ngo warakoze kuturinda niwe protection yacu niwe kurinda kwacu waturinze kandi urinda bacu papa uturinda mana ngitorero urinda abashumba ukarinda mwami abakozi bawe ukarinda abayobozi ukaturinda buri muntu wese mu muryango we mana tuje kukuzania ibitambo bishimwe kirishimo imitima yacu turavuga ngo na usa nawe akira impundu akira impundu akira impundu akira impundu Shataka indirimbo imwe kandi sina mwengine wa kuabudu ila ni wewe mokozi wangu sina mwengine na utifite mana yake na utifite Yesu wa kuabudu na mashi cyane tushimira na worship team mani bawo mugisha cyane merci merci twicare uhoberere uruhande rwawe ugire congratulation imana yagushoboje n'uyu munsi kuboneka nanjye nk'umushumba ndabashimiye cyane please uhobere niba watinye kubikora bikore cyane kabisa umuhobere nk'abandi murabona kuno bahoberanye hariya bahoberanye kabisa mu rukundo n'ukumbuzi amen na muntu waje hafi yanjye ngo ngo muhobere reka twongere imana amashyi cyane tushimira kuko yabanye natwe ntabwo mushobora kumva ukuntu nezerewe kuva mande kugeza uyu munsi vuga amagambo y'Imana mumere Yesu amashyi cyane I'm so glad ndanezerewe cyane cyane mumere Yesu amashyi atubutse pe haleluya haleluya nanjye nishimiye kuba igikoresho cy'Imana mu gihe gisa n'iki kugira ngo ngire icyo mvuga no mutima wawe mu mbaraga z'umwuka w'Imana haleluya Yesu ahabwe icyubahiro turashima Imana turi kuvuga ngo iyi minsi 21 turasaba Imana irusheho kuduha kuba
umugisha cyangwa se isoko y'umugisha kubwo gutinya Imana kubwo gukwitinya kwacu kandi kindi turimo gusaba Imana iduhe uburyo bwose kugira ngo turusheho kuba isoko y'umugisha amen amen ndashima Imana kubwanyu turi mu minsi 21 yo gusenga no kwiriza ubusa uyu munsi ndagerageza kubabwira ubundi buryo bukomeye cyane yo kuba soko y'umugisha no kwitanga gutanga imibiri yacu bibe bitamo bizima byera bishimwa n'Imana amen uko tugenda tuyitinya Imana izatuyobora mu gutambirira abandi cyangwa se gusengera abandi uyu munsi turabona example cyangwa se urugero rwa Esther ariko ndashimangira cyane abantu babiri muri iki gitabo ni Mordecai hamwe na Esther Bwana sifiwe attitude yabo uko bagendanye n'Imana natangiye muri chapitre ya kane ariko urebye cyangwa se gice cya mbere barabuvuga ngo uwo mwami Asuwerusi weye excuse yarafite umugore rimwe yumva ko ashaka kugaragaza imirimo cyangwa se ibintu byose bitangaza byose Imana yamukoreye ariko yumva ko agomba guhamagara n'umufasha we kugira ngo amugaragaze uko ari mwiza ariko umugore wanze kuza muzi iyo nkuru bibiravuga ngo baza gutoranya Esther ashimwa no mugabo cyangwa se umwami baramwimika ahinduka umwami kazi seme amina plan y'Imana we yari mfubyi bibiravuga ngo yarezwe na Mordecai yari nyirarume ariko icyo giye bibira tubyira ngo na injiye mu bwami nta muntu uzi ubwoko bwe nta muntu uzi aho yaturukaga Bwana sifiwe ni Mordecai nyirarume gusa waruzi ibyo bintu ariko ndakubyiye nkomeje kandi kubivuga ariko Imana iduhe imigisha ariko muri iyo migisha Imana izemera ko tugira ibibazo cyangwa se tuhinyuzwa n'ibintu bitandukanye seme amina buriya Mordecai bibira avuga ngo yageze ahantu bibira tubyira ngo agira ikibazo kuko yicaraka ibaze ngiye ikintu cyantangaje kandi igihe cyose iyo nsomye Biblia mpora mbaze Imana ibibazo cyangwa se ngisubiriza ngenyine ariko ikintu nakunze cyane cyangwa se cyambabaje wa undi yareze yari mu bwami ariko we yicaraka he mu marembo cyangwa se ku irembo y'ubwami urumva yo difference no kuvuga ngo umuntu utinya Imana ashobora no kwemera ko uwundi abone umugisha we akakora iki akabura nayo ni n'uwundi mutima udasanzwe ukemera ku ibyo wifuzaga wowe kugira ariko ukemera ko uwundi abigira ndasaba uwo mutima ubugire mu izina rya Yesu yemera kwicara hariya ariko ahura n'ikibazo Bibiliya tubwira ngo yicaye mu irembo ku irembo cyangwa se mu marembo y'ubwami ahura n'ikibazo umwe mu batware baba ndi bakorakana n'umwami Bibiliya tubwira ngo ageraho baramuzamura itwaka Amani bamuzamuye bamuha icyubahiro bigeraho n'umwami arategeka kugira ngo bamufukamire yo vuga ikibazo kuri abandi byari igitangaza byari nomo ariko kuri Mordecai yari kibazo muziku nubyabo yabaye usomye muri Esther mwese murabizi bibira tubyira ngo yageze ahantu Jesus abantu bose bari mu marembo batangira kumufukamira ye buriya yarebaga noneho ibyangi ubwoko bwangi bugiye ku
kugaragara amategeko yacu agiye kugaragara noneho nubwo nihishaka mvuga ngo sanabo nubwo ndi mucakara ndi hano ariko noneho bigiye kuba si byose byarabaye reka ngubyira hanuri pete tutangiye kujyorwa na muntu uziko umukristo sibyo ariko bazabimenya ariko bizaterwa nanone kuri wowe gira umugenzi bizaterwa nawe na magambo akomeye kuko Mordekai yamenye ko ibintu bigiye kuba yanga gufukamira aman uyu munsi ngiye kubyira ikintu kimwe gikomeye cyane ariko ugende ubitekereze arahantu wanze kugaragaza amategeko y'Imana kandi ibintu byinshi byicwe cyangwa se byapfuye mu buzima bwawe urimo kwibaza kuko byagenzwe kubera iki ni kubera wanze kugaragaza icyuricyo ubyandika aha rimwe nababyiye ndi kuvuga kuri Danieli tugezi mugiye agomba kuba itandukaniro sibyo mwibuke dadi atubwira ngo n'uyu mwaka ya difference nagari difference yo kuvuga gusa ibyo tuzatunga cyangwa si ibyo tuzabona birenze ariko yo difference bizaterwa n'imitwarire yacu abantu reka bamenye ko dufitama ayandi mategeko vuga ayandi mategeko atandukanya n'amategeko y'isi amani amutegeka cyangwa se abone giye cyose uzi kubona ahuciye ubona umuntu umwe ahagurutse mu bantu benshi bagufukamiye bibira avuga ngo ararakara burakari burazamuka arakaye bibira tubyira ngo mumbabere ari giye nseka kuko ari giye revelation iza kuko bikomeye nibyo mvuye kubabyira mu kanya arakaye kuko bibiravuga ngo umwuka w'Imana nishobora kuba ihamanya n'umwuka wa wisi cyangwa se wa Satani amenya ko ikintu cyabaye bene data intambara turimo ntago ari intambara y'inyama nama ongera kandi bivuge ntago ari inyama n'amaraso ushobora kuba ufite ikibazo n'umugenzi wawe cyangwa se ufite ikibazo mu kazi ufite ikibazo mu rugo rwawe nuzarebe umuntu ariko urebe uri inyuma ufite amategeko ye nawe ufite amategeko yawe yo mumere Yesu amashe cyane mumere Yesu amashe tubutse Haleluya tufite amategeko kandi uzakunda ayo mategeko yo mu ijuru uzakunda amategeko yose ari muri Biblia kandi uyakoreshe uyakurikize uyayumvire uyakurikize please abimenya yanga gufukamira uwo muntu arabimenya amanya aravuga ngo ubu nguyu sinzi ukuntu ngomba kukemura iki kibazo kuko mbona ntangiye kumenya ubwo bwoko ntago bashobora mwibuke ukuntu nabyiye kuri Daniel yanze gufukamira kuko yibumba bari abibukaka kuva 20 ivuga iki Imani itegeko y'Imani iravuga iki tuzafukamira nago tuzafukamira isindi Imana tuzafukamira nde Imana yonyine reka ngubyire iyi misi usige ufukamira ibintu ugafukamira abantu ukibagirwa amategeko y'umwishuro ariko uyu munsi ndashaka kubwira ngo gira Imana shoboza kugira ngo simfukame kuko igihe kirageze kugira ngo nakire ingororano yanjye niba turi kumwe tuvuge amen niba turi kumwe tuvuge amen umuntu yarambiye ngo igihe cyose iyo mbonye abantu barangije amashuri bakabona akazi nibuka aho hose ngenda mu kazi ndi mukobwa bakanyangira akazi kubera aba boss babona ubwiza bwanjye bakashaka ko tujyamana ariko iyo nibutse amategeko y'Imana ngavuga ngo akazi shobora kukareka ariko ndonge ubwami bw'Imana haleluya haleluya niyo sacrifice cyangwa se niyo sacrifice niba dushaka kuba soko y'umugisha ari byo tugomba kurekura muranyumva Imani dufashe.
amani muzi kintu cyabaye agenda kubyira umwami aramubwira ngo arubwoko arubwoko nago babyanditse hano muri nani ariko muze kuyisoma kuri Esther gatatu baravuga ukuntu yavuze ngo arubwoko ufite amategeko atandukanye n'amategeko yacu aramusaba kugira ngo ubwo bwoko bupfe cyangwa se bucirwe ariko noneho uwe aravuga ngo nibarangiza kupfa ngiyo nzakomeza gushiramo amafaranga mu ngoro cyangwa se mu buturo cyangwa se muri case y'ubwami oh umwami yo mubyiye amafaranga arabyemera ashiramo n'impeta ye atazi nibyo ari byo Imani dufashe ariko Mordekayi amaze kubyumva naho turaza kugera muri Esther kane amaze kubyumva amaze kumva ya makuru ko bagiye kubica bose bagiye kwica abayuda bagiye kwica kurimbura bagiye gukora tsemba cyangwa se bagiye gukora genocide ku bayuda aravuga ngiye gukora iki bibira avuga ni nka Nehemia ari ashishimura imyenda ye atangira kurira mbese ambara imigunira no kuvuga iki yinjira muri gene e prière seme amena ari namba rufite kandi muri imisi 21 dufite hano turimo gukora nahindi nazindi mbaraga nahandi tuzakuramo imbaraga no muri mu masengesho kwiriza no gusenga niba tubyemeye tuvuga amena niba ubyemeye vuga amena ntago uzabishobora udasenze utiriza ubusa kandi bibiliya tubyira ngo arayandi madayimoni bashobora kugenda gusa mu gusenga no kwiriza ubusa seme amina yinjira mu masengesho ariko bose batangira kurira bararira ubwoko bwose bararira bavuga ngo bagiye kurimbuka ubu ndimo kuhina amagambo kuko ni story ya chapitre cyangwa se ni bice 10 yose ariko ndashaka kubageza gusa ukuntu Mordekayi na Esther Imana yabakoresheje kubw'amasengesho yabo no kutinya Imana yemeye kubwangwa se gukiza ubwoko bwose tuvuge amina Mordekayi yicara mu kwirembo arimo kukwiriza ubusa asenga yambara ibigunira ababaye reka ngubyire ari ibintu biba mu buzima bwawe cyangwa se mu bwoko bwawe cyangwa se mu itorero urabibona nk'ibisanzwe ariko muri iminsi 21 ndasaba Imana igutere umutwaro uwumva ufite umutwaro yo kwiriza ubusa yo gusenga kubera icyo kibazo kiri imbere yawe ibyo Imana izaba yikwishurira kugira ngo urusheho kuba isoko y'umugisha bamenyekanisha Esther ibintu byabaye bavuga ngo Mordekayi n'abandi bose karabaye bamuzanira inkuru amaze kubyumva muzi ibintu yakoze ni bande bazi ibyo yakoze Esther amaze kumva iyo nkuru ajyanira atuma imyenda kuri uko mutafasha murasinziriye amukyanira iki kuko yumvaga solution no kuvuga ngo ngiye ndi umwami kazi sibyo wowe wicaye ku irembo nibajije kuko isata bitekereje mbere cyagiye yicaraga ku irembo yabitekereje gusa igiye yiyambuye yicishije bugufi atangira kurira kuko atabikoze mbere yibutse gusa kwavuga ngo none isoni kigiye ku ibyange bigiye kugaragara kuki uriya yicaye hariya yambaye gusa amuzanira imyenda bene data ntabwo ari ibintu bifatika uzazana kugira ngo uzane ibisubizo kugira ngo ube isoko y'umugisha ntabwo uzayizana gusa mu bintu bifatika bwana sifiwe uyu munsi uraza kumenya ko Mordekayi yabyumvise aramubwira ngo ahubwo mugende kumubwira niba atazi amakuru neza mugene mumubyire ntago aramenye information neza uyu munsi ndashaka kugira information neza
ugira umenye makuru kugira ngo mutwaro ikwinjiremo neza ibyanyu nibyo mu rugo rwanyu abe muri olabashakata kugira ngo urusheho kuba isoko y'umugisha kuko ari ibindi bintu usigaye wirengagiza ukabibona nk'ibisanzwe ariko uyu munsi bitume nanone ntugire n'inyota umve kufite inyota usa guye kwegera Imana ukaboroga kavuga ngo iminsi 21 ngiye kuborogera Imana ngiye gutakira Imana mana nibuka abyira Esther aramubwira ngo mugende mu mubyire ntibataze amakuru ubu amani agiye kutwica twese ubwoko bwose ahubwo we agira icyo agenda abyire nde umwami bamugeza ayo makuru ageze kuri Esther yongera kandi kuvuga muzi ibintu yasubije yo vuga pole sana ari Imana ikuzanira information muremera ko mbaganiriza abazanira information ariko kubera information isanga wataritegeye bya bindi yari amenyereye gukora yumvaga ko atabishoboye tena kuko yagitangiye kudamarara vuga kudamarara ndi umukristo birahagisha ndi mwana wa kanaka birahagisha shakata fita kazi birahagisha ndi umupaster birahagisha kumbi ari ibindi bintu Imana ishaka gukora ibirenze Imana iguhumura amaso uyu mugoroba umenye icyo ugomba gukora mu gihe gisa n'iki Imana idufashe Imana idufashe navuga Imana idufashe Imana idutabare aramubwira avuga ngo genda amaze kumubwira avuga ngo ngewe kujya kubona umwami agomba kuntumira kandi maze iminsi 30 naragera ku mwami narantunga n'inkoni ntabigenza gute yo ibirashobokera abana b'abantu imbere yawe birasho bya bintu ubona ko bidashoboka ndakunda cyane Mordekayi ikuntu yamusubije niyo jambo shaka ko dusoma 13 kandi uyu munsi ikubere ijambo haleluya uzayigenderaho iminsi yawe yose biravuga ngo Mordekayi nawe arabatuma yari tikotak aramutuma arasubiza Esther ati we kwibyira nanjye nguzaniye iryo jambo we kwibyira yuko ari wowe wenyine uzakira mu Bayuda bose kuko uri mu nzu wande y'umwami 14 kuko ni wicecekera rwose muri kigiye na kizabuza sinzi tetesha kindirimbo abasana bo bose bashaka indirimbo na kizabuza abayuda kutabarwa bakorerwa biturutse kubandi ariko wowe nabinzu yaso bazakora iki ngo kuko niwicecekera no kuvuga ngo Imana ishobora kugukoresha ishobora no kutakukoresha because shwa Imana si shwa yacu niba yakugiriye neza ni privilege uyu munsi uraho uri kuko niko yakomeje amubwira ngo aharaho icyakwimitse ngubi umwami kazi no kugira ngo ugira kamaro mugiye gisa niki tupepe bwana nuwicecekera reka ngubyire ubwoko bw'Imana nitwicecekera nditugira icyo tuvuga nitugira icyo dukora Imana ishobora gukoresha umuntu wari we wese gira umugenzi wa Imana ishobora gukoresha umuntu wari we wese ariko wowe nange tuzahomba ariko uyu munsi nje kubyira ngo igiye kirageze kugira ngo wowe nange duhaguruke tugire icyo dukora mu gihe gisa n'iki dukore icyo Imana ishaka kandi duhaguruke n'imbaraga urakoze kuvuga amina itubutse duhimana amashyi cyane
ari kintu ugomba gukora kugira ngo ukemure ibibazo abe mu rugo rwanyu abe mu muryango abe mu bavandimwe bawe ari kintu ugomba gukora rimwe nagiye mu masengesho nabyimana avuga mana ndarambiwe ntangira gusengera umuryango wanjye navuga ngo mana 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 tabara nari ifite icyo giye nari jenefi nanone maze gushaka ntangira nanone gukomeza kubisengera bene data iyo mbonye umuryango wanjye wose uyu munsi masoro baraza gusenga ntabwo ari imbaraga zanjye ni kubera nemeye mu gihe gisa n'iki ndi umukristo nitanga wese ndavuga ngo mana kuko kutinya kwanjye wowe kuko ngutinya mana ibuka umuryango wanjye mana ibuka wowe mugabo yaramubwiye ngo kanguka uyu munsi nanjye nje kubya kanguka niba dushaka kuba soko y'umugisha tugomba kuba aho imana ishaka ko tuba dukora icyo imana ishaka ko dukora imana irashaka mu gihe nk'iki kuzamura iwundi bwoko tugaragaze ko ari dushoboye byose hamwe n'uwiteka uyu mugabo yashaka kumubwira ngo Esther naguziko imana tusenga irashoboye Imana dusenga irashoboye bya bintu ubona kidashoboye ariko Imana izagukoresha by'ubutware uzagenda uzabahangana ariko atari ku mbaraga zawe kuko Imana yagushize mu gihe gisa n'iki ubu mwamikazi Do Imana icyubahiro responsabilité Imana yambwiye ngo twataye responsabilité yacu twaradamaraye ahubwo tukavuga ngo peut-être abandi hariya inshuti ze imana izamusanga imukize si byo tuvuga imana izabasanga ibakize ariko imana uyu munsi tubyire imana uduhe strategy aharaho nuko este atuma kuri Mordekayi kuko yatsinzwe aravuga ngo biha birindi guhunga ngomba kubikora byanze bi kuko uri umubyeyi wanjye yo mu mwuka uzi ibyo nkeneye ibyo ngomba gukora ibyangombwa Mordekayi aravuga ngo mutume kuri Mordekayi says Sesu yarabivuga ko arimo kurira genda uteranye abayuda bari shushanye bose bakora iki urumva ya familia yacu byatangiye kera nimuzavuga ngo ni daddy gira umugenzi nuvuge ngo ni daddy ongera ubivuge cyane nanjye numve ongera kandi uvuge please Yesu we ikigiye cya Mordekayi kugeza uyu munsi ntabwo ubona ko byose tubikura muri Biblia gira umugenzi we byose tubikura muri Biblia niba dushaka kuba isoko y'umugisha twirize ubusa dusenge amenya ko aravuga ngo ya formule narimenyereye hamwe nawe uko wantojeje namenye noneho genda wowe umfashe aho ngeyo numva nashoboye ariko mfasha teranya abayuda bose bansengere ngiye kwiriza ubusa ngiye gusenga iminsi itatu ngiye kuyinginga Imana yo niba no gupfa nzapfa ariko nzagenda mbone umwami hashakata musomera ayo magambo yaravuze kama mbaya ariko yo formule ndayibuka yo kwiriza ubusa no gusenga baza umugenzi wawe niki kikubuza gusenga no kwiriza ubusa nubwo yirije ubusa niba atirije ubusa nakibaza ariko mubaze mumara iminsi itatu ku manywa n'ijoro mutagira icyo mujya cyangwa munywa nanjye n'abaja banjye tuzabigenza gutyo uko niko nzasanga umwami nk'uko wabimbyiye nzi ko ku mbaraga zanjye sinzabishobora kugira ngo nkize ubwoko bwanjye ariko ngiye gusanga umwami kuko wafite ubushobozi ngiye kumusanga kugira ngo no mu masengesho yanjye kuko Bibiliya ivuga ngo nirengagije itegeko reka nkubwire ikintu kimwe Mwuka Wera yambwiye Mordekayi yasanze ko Esther atangiye gutinya umwami uriyo gutinya ikindi kintu Mordekayi imbere ya Amani ntago yatinya Amani
kuko amani yashobora kumwica kuko nanone murebye mwandi bashapitre yarapanze kumwica si byose yarafite ubwo bushobozi ndaza kubabyira uyu munsi bene data bibiliya vuga ngo ahubwo ngo nirengagije itegeko no kuvuga ngo aho ngeze nibyo ukomeza kumbyira namenye noneho arindi tegeko kuri mu ijuru ni imana gusoshobora kungwanirira ovuga amina neza please ongera kandi uvuga amina please ongera kandi amini tubutse ongera amini tubutse ongera ushima imana uvuga amina ari imana mu ijuru ufite amategeko atari amategeko y'isi ni imana yonyine ishobora guhaguruka ikatugwanirira mbere y'ayo mategeko y'isi umuntu wese aravuga ngo oh uwo mugabo ntabwo ashoboye nta kibazo umureke wigendere umuntu umwe yaratubwiye turi Canada aravuga ngo yagezeyo asanga abagore bose gahunda no kuvuga ngo ushobora gutana n'umugabo wawe nta kibazo utane n'umugabo wawe kandi ikindi bazi waguha amafaranga menshi muraza guseka pe no gushima Imana aravuga ngo ngezaho nibukama nibuka inyigisho ya dadi yibutse inyigisho ya dadi aravuga uzi inyigisho yibutse fa jiri mugenzi wawe upfe gusa ariko Yesu azuke azuke muri wowe yibuka iryo jambo aravuga ngo ye yaragiye aziko agiye kubona inzu agiye kubona facilities agiye kubona byose bishoboka ya mategeko yisi reka ngubyire tufite natwe amategeko natwe dufite amategeko natwe dufite amategeko kandi imana yacu nibesha nitererana nikoze isoni ahuri izagutabara nje kubihamya kandi bivuga cyane cyane aravuga ngo eh nibuka bya bindi yo gupfa gupfa ayishuti ze baramuhamagara ziramuhamagara bavuga ngo bite se tugende se tukujyane se hahandi avuga ngo ngewe nibutse ikintu numva ntago nkwiriye kubikora nibutse ko ngomba gupfa kuko kabuto gasina bwa gadapfuye gasigara iyo gapfuye uziko igomba kuba resitasiyo yacu igomba kuba imene yacu uvuge ngo masoro cyangwa se evangelical restoration church iyo dupfuye twera imbuto twimbuto imbuto pokea pokea kwa jina la Yesu Yesu ashime cyane apfuye arahamagara bari abagenzi baravuga ngewe nahinduye mind kuko yaragiye deje asize nabana bene data ikintu cyanshimishije agarutse umugabo we aravuga ngo wagarutse ahubwo ndagarutse ahubwo se byagenze gute nzakubwira ubutaha nzakubwira ubutaha ariko uyu munsi ndashima Imana kuko aho twagiye gusenga ndashima Imana kuko hariya kwa Apostle Elisha we yasengaga handi twasanze yimutse yaje none gusengera muri ya church ya Apostle Elisha kuko yumvise ko tugiye kuza aravuga ngo ngiye kusanga ababyeyi banjye mbahe yo testimony uyu munsi bameze neza n'umugabo we n'umugabo yaravuga ngo ngiye kuguma muri cyace oh mumere Yesu amashi cyane haleluya haleluya tufite amategeko niba nugupfa reka mfe ariko nsohoze iby'Imana ishaka sohoze iby'Imana ishaka ngiye gupfa niriza ubusa n'abagenzi banjye ariko sinzi ibintu bigiye kuba ariko ndizera Imana itabara Imana yacu itabara izantabara bagenda biriza ubusa muzi ikintu cyabaye Imana yemera ko aravuga ngo agiye gusanga umwami Imana imuha favor Imana imuha favor mwibuke dadi avuga ngo ibaze umuntu uvuye mu misi itatu yiriza ubusa c'est sûr ko mu maso agaragara nabi si byose
umugore sinzi ba yipodoye na fresheri yarafite iyo vuye mu misi itatu y'amasengesho biba kibazo abazi misi itatu abazi misi itatu yo kwiriza ubusana guse nawe bizakugeraho mu izina rya Yesu. Haleluya. Arizo agenda umwamya mutunga inkoni abona yo feva none umwamya aramugira urashaka iki uyu vuye mu masengesho ayi utuma abantu bose bagira icyo bakugirira sesa bagira icyo bakugabira havuga ngo urashaka ubwami igice cy'ubwami urashaka iki mwami kazi reka nakubyira uyu munsi nuva muri amasengesho urimo ya ngororano dadi yavugaka haleluya bazaza bakubaze tugukorera iki ne ubyakire vuga amina. Hallelujah! Hallelujah! Uziko tugomba kwakira ubuhanuzi igihe cyose. Igihe cyose iyo ubuhanuzi buje uzavuga ngo nubwanje. Kyagiye apotera avuga ngo abantu baze kwiyandikisha. Ndashima Imana abantu benshi baje kwiyandikisha kubera ishimwe. Wowe niba utaraza birakureba abandi biyandikishije already. Pepe ya Yesu. Abona avuga ngo urashaka iki? Bref muziki n'icyabaye bibira tubyira ngo aravuga ngo tumira amani buriya yibajije kuko arimo gutumira amani ariko nago yamubajije binjiye barasangira bibaneza ariko amani agenda abyira abantu bose umwami yantumiye muziko nago ndi n'importe ki yo vuga pole sana kumbi ari umuntu wamukaranze kera uziko tukaranga abanzi bacu yo bibira avuga ngo imana izaguha kwicarana n'abanzi bawe ariko azashiramo ameza yawe izuzura iki azashira aza iva dresser une table devant tes ennemis igiye cyose yo somye iryo jambo muri psome nibuka ukuntu amani yicaranye na Esther bari gusangira uzi umenya ko numwanzi wawe ukicekekera ukakomeza gusangira kandi uwo munsi na kintu yavuze vuga sagesse hashakata yarafite ubwenge budasanzwe iyo dutinya Imana Imana izaduha ubwenge pepe ya Yesu uzahakira ubwenge ntago uzahubuka ahubwo uzamenya icyo ugomba gukora aragenda aravugana n'umwami aravuga ngo no ongera kandi umutumire kumbi kutumira bwa kabiri Imana yemeye ko ikindi kintu gikorwa mu buzima bwa Mordekai pepe ya Yesu tout coopère au bien de ceux qui aiment Dieu byose bifataniza hamwe mu bakunda Imana araza aravuga ngo genda tena deuxième jour reka ngubyire mu kugwana na satani imana izaguha strategies zose kugira ngo ubere abandi mugisha imana izabanziguhe amakuru y'umwanzi wawe uzamugwana neza kugira ngo uramire abawe niba turi kumwe tuvuge amen amenye noneho ko ibintu byabaye deuxième jour kubera amasengesho yari a lot of atmosphère ya yuzuye muri ubwami vuga atmosphère niba utazi na atmosphère vuga tu atmosphère ikirere yaramaze deja kutunganya ikirere kugezaho umwami aburi bitotsi pepe ya Yesu reka babandi baburi bitotsi kubgawe haleluya kubera bafite ingororano yacu baburi bitotsi nakubyakire ngiye nabyakiriye baburi bitotsi batangira kuvuga ngo reka tugende tumugirire neza aburi bitotsi atangira kwisomera les chroniques les annales arasoma kubera atmosphère y'amasengesho yari heavy yari very heavy vuga heavy vuga heavy haleluya yari very heavy kubera amasengesho araza aravuga ngo kumbonye hano bari bagiye kunyica hari umuntu
avuga namasina hera bavuga ngo ninde se wabikoze kugira ngo bumenye mese yaje kutanga makuru ko bagiye kunyica ninde baza gusanga ninde se ayayaya bavuga o mode car bavuga o yicaye yicara hari ya kwirembo tusatusa avuga ah mumjire ninde uri hano around baza gusanga kumbi amani yaraje kubera conseil inama y'umugore we yamubyiye ngo nubundi si ni ufite itegeko genda ubyire ufite ugikundiro mbere y'umwami genda umubyire akora iki amanike cyangwa se yice amani bamumanike ku giti bice mode pakai pardon nono kintu cyabaye akiyagera kumbi igitangaza cya Mordekai kirimo ni mana ihindura gahunda yabanze hahandi bagushakira ibibi ahubwo bazaza bakuzanira ibyiza nuko byabaye kuri Mordekai kuko Imana yamenye ko Mordekai nta kibazo afite wabatu afite umutima mwiza akitinyira Imana oh haleluya afite amatege ku Imana izakugwanirira reka nkubyire Imana izatugwanirira kuko twebwe ntago tufitemo umutima mubi icyo dushaka ni ubwami bw'Imana turashaka ubwami bw'Imana no gukiranuka merci Bibiliya tubyira ngo akiyagera umwami ari gushakisha umuntu kugira ngo amugirire inama avuga mu muha bavuga ngo yi twamenye ko amanya ari rounds amanya araza bibiliya tubyira ngo asanga barimo kumubaza niki dushobora gukorera umuntu umwami yishimiye ni yangororano sha vuga yangororano sha yabatinya imana sha ni imana il fait concourir toutes circonstances ni mani chinzira hatari nzira baba ndi badushakira bibi bazazana ibibi bibaye byi kuko we yazana kugira ngo amumanike ariko imana imuzanira kugira ngo amuzamure urumva yo difference manukaje manikaje ezamuraje vuga tu nibo tazi mazamuraje manukaje manukaje ezamuraje ongera kandi please ubuntu muka wera uko bakumanura bashaka kukumanika imana izashiramo haleluya haleluya Mordekai abonamo igisubizo cy'Imana. Aba banzi barimo kukugwanya uko bashaka kukumanika. Ahubwo baje gukora iki? Uyati ubyakire mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo. Kukutinya Imana. Baba ndi bashaka kukumanika. Bagi ahubwo gukora iki? Oh abakiriye ubuhanuzi bavuge ami basavuga ngo mudushakire uriya mugabo aravuga na Mordekai na amani nawe atangira kuvuga yaraziko niwe ya ataziko afashwe kubera atmosphere yeki yakaranzwe n'iki mufashe mukore gucya bikaranzwe n'amasengesho utangiye gukora ibintu udasanzwe warudasanzwe cyangwa se ibyo udasanzwe ukora ariko atangiye kubikora comme si ramdia urabizi bamwambika yeye uzi abantu bafite irari yeye bazi kushaka ibyo bifuza kandi babishaka numwete oh mugabo ibyo usomye biblia c'est comme si nawe yarazi kwagiye kuba umwami sibyo se
ibaze gusaba imyenda agasaba na cheval agasaba ni meta. Donc pour lui il se disait que ejejo bundi nange nzaba kumbi bagiye gukora iki bagiye gukora iki kumumanika shaka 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 urabizi imani iteguye kugwanira bayo imani iteguye kukugwanirira kukuyitinya izakugwanirira nonge kandi kubivuga igiye kugwanira bayo igiye kugwanirira bayo kubera kutinya kwawe kuyitinya kwawe uko witinya nuko izakugwanirira kukuza amategeko yayo wanze kwiyandurisha wanze gukora amategeko y'abandi bose wifuje gukora iby'Imana umuntu umwe yaravuze ngo uzi kwicara n'umuntu akubeshera kandi uwo mukuru turi kumwe arimo kwemera ibyo habyimo kuvuga birababaza cyane ariko reka nkubyire nuko satana yatangiye kukumanika cyangwa se kukumanura uyu munsi nje kuvuga ngo Imana yumvise kandi giye kukuzamura kuko yabyimugaragu wayo buri muntu wese afite ingororano niyo sengesho yange muri 21 buri muntu wese yakiri ingororano ye ni sengesho yange pe kandi ndabyira abashumba niba ari ikintu cyo gusenga niba umukozi w'Imana bivuze reka tubisunike mu masengesho bibe nkuko yabivuze bibira tubyira ngo amaze we fata gusa imirongo ngiyo ndivugira ndavuga kugeza ndangiza shakata bamaze ravuga ngo ah ibyo wavuze genda ubikorere Mordekai na kinu wavanyemo urakoze gukomera imana amashi cyane he wa wundi wagushakira kibibi ni wa wundi ugiye noneho kukuzamura benedata naba bari amani we naba bari abani vuga pole sana Jesus wa wundi ushaka kukumanika ahubwo ni utangiye kuvuga iki murebe wo umwami yishimira wo akunda nagura byumva kandi naga ari kubikora gusa mu bwami hari hafi na hafi yamubyiye akore hehe nibajije igihugu cyose bamaze iminsi ingahe cyangwa se umunsi wose Kigali yose bamenya ko wo mwami akunda ninde reka bikugereho nawe bigereho nanje imani tuzamure baba nibashaka kutumanika imani ikora iki ituzamure mumere Yesu amashi cyane ejo nababyije ijambo rimwe sinzi babivuze muri Joseph mbabwira ngo ari abantu bakunze gushiramo akadomo mu buzima bw'abantu wowe komeze ukore iki ushiremo akitso buri munsi uzashiremo akitso kukutazi ne we never know buri amani yumva gako niwe alpha niwe omega kuko yari umwanzi yumva gako Mordekai nago ashobora kuzamuka reka ngubyire baba ndi ukomeza kubashiramo akadomo uyu munsi bashiremo vigile parce que you never know ubuzima bwabo ukuntu bizagenda ndashima imana kuko bibira tubyira ah Jesus bamaze amaze kubikora atahiwe yitwikiriye afite isoni arataha wa wundi mugore wamuhaye igitekerezo yo kumanika atangira kumubyira wa wundi wa bwa bwoko sibyo niba niwe gusa shakatakata niba niwe wa wundi nzi bwa bwoko niba babanzi nibonzi babanzi watangiye kugwamo haleluya kubagwamo sesa urapfuye birarangiye donc yari ahantu yedeje urupfugwe
vuga pole sana ariko ikintu nkundira imana ako kanya amaze kubitekereza baza kumufata bamujyana hehe mu bwami deuxième tour kubera ikirere cyari kikoze iki cyarakaranzwe cyakaranzwe niki cyakaranzwe niki reka nugera mu kazi kawe hahandi ubona ko bidashoboka ibintu bitangiye kuba nk'intambara uvuge ngo ngiye gukaranga n'amasengesho haleluya yarakaranze ibintu byose birikora Modekai arazamurwa noneho bigezeho baricarana baraganira umwami yongeye kandi kubaza the same question urashaka iki igice se ki kigihugu nguhe iki se ngundi mana yo ibintu bikaranzwe ibintu birikora reka ngubyire birikora kuko bikaranzwe neza nuzagenda ushaka kugwana n'imbaraga zawe biravuga ngo ntago tugwana n'inyama na namaraso uraza kuyisoma mu Efeso barabivuga gatandatu ne bakorito bakabiri hariya twa 14:6 ntago dushobora kugwana n'amaraso n'imbaraga zacu biravuga ngo bicaranye na Esther Esther none aravuga ngo niya jambo kuko intwaro hano banzushiremo Esther turaza gusubira hari Esther aramubwira ngo nyakubaho ni muri set ndashaka mudusomere bashiremo nuko mwami kazi Esther aramusubiza ati niba ngutonyeho nyagasani ukabishima ngusabye agahanga kanje ndetse ukize n'ubwoko bwacu nicyo ngusaba c'était tellement bref clear vuga clear précision nagucha ejo nagucha ruhande ni direct buriya yaratogose aravuga ngo uyu munsi kama mbaya mbaya ariko ngiye kuvuga ibyo mfite momo umutima kuko njyewe n'ubwoko bwacu twaguze ngo twicwe turimburwe tumaregweho iyaba twaraguriwe kuba imbata n'ubundi turabacakara ariko noneho twemere kandi kwicwa kuko bari mu kindi gihugu bari mu gihugu bafashwe nk'umunyago bibira avuga ngo twaguriwe kuba imbata n'abaja nacyo mbavuze nubwo uwo mwanzi atabasha kuriha umwami ibyo abayishe no kuvuga ngo yamafaranga yaravuze ngo azakora iki azatanga kubera abo azica maze umwami Asuwerusi abaza umwami kazi uyu munsi ngwise Esteri kabisa haleluya ninde uhangaye kwigira iyo nama kandi ari he vuga atmosphere kubera amasengesho yari kuvuga n'ubundi murimbata urashaka iki reka bigari kuraho kukisu ushaka bya Estra Estra musubiza tumwami wacu umwanzi wacu turenganya n'uyu mugome aramuvuga ninde amani amani agira ubwoba imbere y'umwami n'umwami kazi set maze none bamaze kuganira amaze kumenya ko nani umwami arahaguruka aragenda ababaye ariko uriya amani asigara arimo kutreta kugira ngo bakore iki bamubabarire kuko yabonaga ko urupfu uragese ariko agarutse umwami asanga umwami kazi hamwe nande amani arimo gutreta aravuga ha wowe uri umwanzi uraza kandi urashaka kwinjira kufatira umugore wanjye ya mari ishushe ivuze dadi haleluya washa gufata imari ishushe y'umwami ye bana b'imana akivuga babandi batware bari ruhande baravuga ngo maze aribona nakunza aribona kabisa reka baribona babe benshi umwe mungone zakorera ku mwami aravuga ati ndetse mu rugo rwa amani hashinze iki igiti kimeze gute cya mikono mirongo
Itanu amani yiteguriye kumanikaho nde kandi ari we wavuze ibyagiriye umwami neza bashiramo na point na, havuga ngo nubundi uriya ni special no muntu da dasanzwe abe aricyo umwami arategeka vuga arategeka ati aba aricyo mu mumanikaho babandi bashaka kukumanika nibo bazinjira kugira ngo bakore iki nuko amani bamumanika ku giti yiteguriye nde Mordekai maze uburakari bw'umwami burakora iki gora tupepe Yesu ubu none nangiye message jiri umugenzi wawe mami none yatangiye message kandi dans 15 minutes ngiye kurangiza bamaze kwica uzi umaze kumva information umaze kwiyegurira wese ugasenga umaze kwica neza neza umwanzi wawe igisigaye ni gushira mu bikorwa ikimana ishaka ko ukora niba turi kumwe tuvuge amen amaze kubimenya bibira tubyira ngo bamaze guca amani bamenya ko ari yindi phase bari batararangiza kuko itegeko yavugaga ngo babahaye ni tariki yo kwica bande abayuda mu magambo make yakubereye iminota 15 isigaye bibira tubyira ngo kubera ubwiza bw'Imana umwamikazi Esther abyira umwami ko bavindi mwenande na Mordekai parenthèse nibajije kuko atabikoze kare ariko mpamvu zakazi vuga mpamvu zakazi ariko ndashimye kuko yamuzanye mu bwami kubera umugambi w'Imana kubera umugambi w'Imana Imana yemeye ko kuko yabonaga ko abana b'Isiraeli bagiye gupfa cyangwa se bayuda aravuga ngo ya uyu agomba kuza kugira ngo dukemure ibibazo abaha authority abaha ubushobozi kugira ngo nabo babandi babagiye bashaka kubagirira nabi babahindure bice bose babandi babashakiraka nabi seme ya amina reka ngo ubyire ufite akazi gakomeye ukurangize gusenga nawe ugomba guhaguruka kugira ngo ugende usenye ibihome byose sibyo ibihome biba mu buzima bwawe abe ibihome muri family turabisengeye ariko turacyafite akazi seme ya amina bagenda bica abo babanzi bose bibira tubyira ngo Imana izamura Mordekai hamwe na Esther bageraho bahumuriza ubwoko bw'Imana seme amen muraza gusoma muri ayo maverse yose nibashobora gushiramo 7 cyangwa 8 bibira vuga ngo Imana izamura Mordekai cyane kubera bashoboye gukora mbese nabashande hano Esther avugaga ngo nese nzihanganira kureba ibyago bizaba ku bwoko bwacu nakunza ayo magambo cyane arigiye ushobora kuba wirengagiza ibintu biba mu buzima bwawe cyangwa se mu buzima bw'ubwoko bwacu ukabibona nk'ibisanzwe ariko uyu munsi nasaba Imana iguhumura amaso mu kwitanga kwawe reka uzazane solution ndavuga uzazane solution uzazane igisubizo abe mu itorero ibidashobokera abana b'abantu kubera wowe uhagurutse urakora ibyo Imana ishaka Imana izakora iki izakiza ubwoko bwawe nabuze ubwoko bwawe ishobora kuba family yawe ishobora kuba muzima bwawe ishobora kuba nanone babandi mukorana aho ibishobora kuba itorero ariko igihe kirageze kugira ngo duhagarare hamwe n'amasengesho kugira ngo twice amani uri ruhande rwacu twice imigambi yose ya satani icyo satani ahagurutse yo kugwana mu buzima bwacu imiryango yacu muri project cyangwa se ejo hacu hazaza hagarara wemye kandi mu masengesho muzimbaraga babonye ni kubera
amasengesho bakoze ya misi tatu niteraniro yose bakoze amasengesho buriya kuko yavuze ngo teranya abayuda bose basenge bamenye ko nagari ku mbaraga zabo bazanesha bamenya ko ni kubwa amasengesho uvuga amasengesho aravuga cyangwa nabasha ne kwihanganira kuzareba bene wacu barimburwa ikindi anyuma modeka yasohoka ajya imbere y'umwami yambaye imyambaro y'ubwami y'umukara wakabayonga y'ibitare ikamba rinini rizahavu mana yanjye we byose birahindutse vuga byose birahindutse kubera amasengesho w'igitare cyiza mu buhengeri nuko abo mu mugwa w'ishushani bararangurira barishima says bamaze kwishima bibiri avuga ngo bamaze kwica bafata n'umunsi baravuga ngo tuzaba twibuka bayita uwo munsi bayita ugute purimu seme amina bibuka ko uriya mugabo yashakaga kubica ariko Imana yahinduye itegeko cyangwa se yahinduye imigambi ya Satani baravuga ngo tugiye kwita iki purimu seme amina seme amina ugiye guhindura amateka mu izina rya Yesu tugiye guhindura amateka mu izina rya Yesu Kristo reka purimu ibe mu miryango yacu tuzishime twibuke aho Imana yatuvanye naho yatugejeje handi Satani yagiye kutwica akavuga ngo birarangiye ku bwacu handi bashatse kutumanika ariko Imana yakoze iki iratuzamuye duhe Imana amashyi cyane na mwanya dufite ariko reka purimu ibe mu buzima bwacu tuzabe dufite umunsi tuvuga ngo Mana waratuzabiye nkuko twavuze ngo ni Imana Ebeneza amen muraza gusoma kubera umwanya wacu tuhe ya magambo atatu turangiza iminota itanu gutinya Imana ni umwihariko duha Imana yonyine ni ijambo dadi yakunze kutubwira kenshi nanjye nabivuze muri igihe nigishaka kuri Daniele mvuga ukuntu Satani yashatse kwafukamira umwami ariko yanze kubera itegeko yari afite yo kutafukamira umuntu wari we wese cyangwa se ikintu cyacyo cyose na wundi twemerewe kunamira cyangwa se gufukamira nubwo twabizira shiramo akarongo aho nubwo twabizira kuko turi mubiye turi mwisi Satani afite principle yayo afite nanone ibintu aduhinyuza ariko uyu munsi nje kubwira ngo komera kuko sinaga ari wowe uzigwanirira ariko Imana izakugwanirira tuvuge amena muno mwe yarambiye ngo umusore arashaka ko mufukamira mukunda tujyamane na mbere uko dushaka ariko numva kuri ngewe ntago Imana itwemerera ibyo bintu ndabigenza gute kandi ndabona ahora hindura abakobwa kandi abo bakobwa nago bazi uko agenda bahindura nuko agenda bamenya baba bandi bataza amategeko bakabigwamo tuvuga Imana idufashe nuzafukamira umwana w'umuntu ariko Imana mu gutinya kwawe Imana kuyitinya Imana izakugwanirira izaguha umufasha cyangwa se umutwaro ugukwiriye vuga amena izaguha umutwaro w'umukwiriye umutwaro ukwiriye kuko Imana nibesha niyo bakobwa bari hano bavuga amena niyo bakobwa bari hano bavuga amena n'abahungu niba uyu munsi bwa mbere umwe yarakwanze wakabiri arakwanga kuba uri so spiritual cyangwa se trop spiritual sibyo uri TTS nuko bavugaga kera TTS n'abakobwa niba muri TTS mubyemere kuko nago muzafukamira umwana w'umuntu ariko muzafukamira Imana kuko mugisha wanyu izava kuwiteka mumere Yesu amashyi cyane sinzi uri hano wabuze akazi cyangwa se okay na mwanya afite ubu buta kabiri iyo dutsimbaraye
tukihanganira ibihinyuza byose bitubuza gutinya bitubuza kutinya Imana bene data tuzabona ingororano no gutabarwa kwacu ndetse no kubwa bacu uko dukomeza gutinya Imana tukemera ibiduhinyuza byose kubera tuyitinye mumenye ko byanze bikunze Imana izaduha ingororano niba ubyizeye muvuge amen niba mubyizeye muvuge amen cya gatatu turangiza gutinya Imana gutuma twandika amateka masha aduhesha agaciro aya mapoint kuva ntangira kwigisha itubere isengesho uko tugenda dusenga uvuge ngo Mana andika amateka masha sukama agaciro cyangwa se igikundiro muri ngewe nkuko yahaye igikundiro Cornelio nkuko yahaye igikundiro Joseph Imana yiteguye kuduha igikundiro kubera kuyitinya seme amen n'umutekano wa burundu twebwe n'abadukomokaho bose ariko byose bizaterwa nuko twitanze niyo point ushobora kwishyiramo kane uvuge ngo mu kwitanga kwanje haleluya uko nirize ubusa nanone nzazana benshi agakiza mu rugo rwanjye cyangwa se uko ngenda ntera imbere cyangwa se nkora ubushake bw'Imana nuko nanone abacu bazakora iki bazakira umugisha w'Imana duhaguruke dusenge baririmbye bamfashe tugiye kwinginga Imana usige utinya abantu uriya mugabo ntago yatinya amanye Mordekai ntago yatinya abantu Thank you.